Ikibazo cya mbere muzansubize nshuti bavandimwe, amazi yaremwe ku munsi wa kangahe? Icya kabiri, umwuka w'Imana waremwe ku munsi wa kangahe? Icya gatatu, amazi yo munsi y'isanzure nayo hejuru y'isanzure atandukanye ati? Kamazi yose tubona ari amazi, ushobora kunyereka yo hejuru y'isanzure nayo munsi y'isanzure kandi ko Imana yabitandukanyije. Ikibazo cya kane, Imana iravuga ngo habeho isanzure hagati y'amazi. Bimaze kubaho Imana iryita ijuru. Ko hejuru batuvuga ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Iri juru ryo hagati y'amazi ryo ni irya kangahe? Ikibazo cya gatanu, ku munsi wa mbere Imana yaremye umucyo. Imana iravuga ngo habeho umucyo ubaho. Nusoma neza ku munsi wa kane uzasanga ku munsi wa kane aribwo Imana yaremye ibimurika, harimo izuba, ukwezi n'inyenyeri. Uyu mucyo Imana yaremye ku munsi wa mbere uba hehe? Ko twebwe umucyo tubona ari uturuka ku zuba, ukwezi n'inyenyeri. Dusome igice cya mbere cy'Itangiriro umurongo wa mbere kugeza umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Baravuga ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Isi yari itagira ishusho, yariho ubusa, umwijima wari hejuru y'umuhengeri, maze umwuka w'Imana yagendagendaga hejuru y'amazi. Niba Imana koko yaratangiye kurema ku munsi wa mbere, aya mazi yaremwe ku munsi wa kangahe? Ese umwuka w'Imana wo waremwe ku munsi wa kangahe? Ibi bintu ngiye kuvuga biraza kugutungura. Abandi benshi ntabwo bari bubyemere, ariko biriya bintu byanditse hariya Itangira igice cya mbere umurongo wa mbere kugeza ku wa 31 ugakomeza igice cya kabiri umurongo wa mbere kugera ku wa 3, ibyo bintu ntabwo byigeze bibaho. Kugeza n'uyu munsi wowe unteze amatwi ntabwo birakubaho, nta nubwo birabaho. Nongere mbisubiremo, Itangirira igice cya mbere umurongo wa mbere kugeza ku wa 31 n'igice cya kabiri umurongo wa mbere kugera ku wa 3, ibyo bintu ntabwo birabaho. Bizabaho rero niwemera kwigishwa. Uyu munsi rero tugiye kuganira. Ndashaka kugira ngo mbereke yuko ubwenge bw'Imana butandukanye n'ubwenge bw'abantu. Ndashaka kugira ngo dutangire twige amasomo nita sukuru cyangwa se amasomo y'inyongera. Utitaye ku idini, ku itorero, aho uteranira, aho uri, urasabwa kubanza kwigishwa. Umaze kwigishwa uzagende ujye aho ushaka hose, uzateranira aho ushaka hose. Icyo gihe ni wowe uzaba ufite guhitamo, kubera ko uzaba ufite ukuri kw'Imana, ufite ubwenge n'ibitekerezo by'Imana. Uwo murimo rero wo kwigisha waje gutangizwa na Yesu Kristo hano kuri iyi si, awusigira intumwa. Nyuma y'intumwa haza Pawulo, nyuma ya Pawulo uyu munsi nitwe tuwufite. Bigamije guhindura ubuzima bw'umuntu umwe rukumbi, ntabwo ari uguhindura itsinda ry'abantu, wowe ubwawe ku giti cyawe. Uzaguhindura gute rero? Uzaguhindura ari uko wemeye kwigishwa, ukamenya ukuri, hanyuma ukabona kubona ubugingo, ukaba umwe n'Imana, ukiyunga n'Imana. Abantu benshi bakunze gufata igitabo cya Bibiliya nk'aho ari igitabo cyanditswe n'abantu. Bamwe ndetse usanga babijyaho impaka, bakavuga ngo Bibiliya yanditswe n'abantu, abirabura ngo yanditswe n'abazungu, ngo barashaka kutwigisha imico yabo, bakadukura ku Mana yacu. Amagambo ameze gutyo
ndetse ugasanga hari no mu bihaye Imana cyangwa se abitwa abakozi b'Imana babyumva batyo, banashaka kuba babyigisha batyo. Cyangwa se ugasanga umuntu arashaka kwigisha ibintu bijyanye n'umuco we, akifashisha amagambo avugwa muri Bibiliya. Mwerega ngo na Bibiliya iravuga ngo ibyanditswe byera bivuga gutya. Ibyo bintu nshuti bavandimwe, nagira ngo mbabwire yuko mwari mukwiye kubyirinda kubera yuko atari byo. Indirimbo nshya ubagezaho ibishya mu ijambo ry'Imana kugira ngo duhinduke bashya. Nshuti bavandimwe, turifuza yuko mumenya ukuri kw'ijambo ry'Imana kugira ngo tubashe kubohoka, nk'uko Imana yakunze abari mu isi cyane igatanga umwana wayo w'ikinege Yesu Kristo, kugira ngo umwizeye wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Aha rero ku ndirimbo nshya niho tumenyera ibishya, kugira ngo tubashe kumenya inzira Yesu Kristo yazanye hano ku isi, tumukurikire, hanyuma natwe tubone ubugingo bw'iteka, tujye kuba abakozi b'Imana none n'iteka ryose. Ndabasabye rero, ni Pasiteri Albert, nimero ni 078 550 6931. Numpamagara tuzahana gahunda. Iyo nimero iba no kuri WhatsApp. Turabasuhuje inshuti bavandimwe, kandi tubasuhuje tubifuriza amahoro y'Imana aturuka ku mwami wacu Yesu Kristo. Munyemere rero uyu munsi dufatanyirize hamwe gushimira Imana. Imana iyo yaturinze mu minsi yose duhereje inyuma, Imana ikomeje kubana natwe, itadutererana, kuko yaturemye idukunze. Uyu munsi ndifuza yuko turaganira nk'uko bisanzwe twifashishije igitabo cyacu cya Bibiliya. Abantu benshi bakunze gufata igitabo cya Bibiliya nk'aho ari igitabo cyanditswe n'abantu. Bamwe ndetse usanga babijyaho impaka, bakavuga ngo Bibiliya yanditswe n'abantu, abirabura ngo yanditswe n'abazungu, ngo barashaka kutwigisha imico yabo, bakadukura ku Mana yacu. Amagambo ameze gutyo. Ndetse ugasanga hari no mu bihaye Imana cyangwa se abitwa abakozi b'Imana babyumva batyo, banashaka kuba babyigisha batyo. Cyangwa se ugasanga umuntu arashaka kwigisha ibintu bijyanye n'umuco we, akifashisha amagambo avugwa muri Bibiliya. Mwerega ngo na Bibiliya iravuga ngo ibyanditswe byera bivuga gutya. Ibyo bintu nshuti bavandimwe, nagira ngo mbabwire yuko mwari mukwiye kubyirinda kubera yuko atari byo. Iki gitabo cya Bibiliya kirimo ingingo zigera kuri 6. Iya mbere ni isezerano rya kera. Isezerano rya kera. Isezerano rya kera rigamije kwereka umuntu ibyo arimo, ibibakora, kugira ngo yitandukanye nabyo. Tukagira isezerano rishya. Isezerano rishya naryo rikaba rigabanyijemo ibice bigera nko kuri 5. Igice cya mbere ni amavanjiri cyangwa inzandiko z'intumwa, aribo dufite Mariko, duhere kuri Matayo, tukagira Mariko, Luka na Yohana. Hariya harimo ubutumwa bwihariye bufite icyo buvuga cyangwa bukora ku muntu.
hakaza igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Kiriya ni ikindi gitabo cyihariye gifite umurimo n'imbaraga n'ububasha ku muntu. Hakaza inzandiko za Pawulo, nazo zifite imbaraga n'ububasha n'ubutumwa ku muntu, wowe muntu urimo ubusoma. Hanyuma hakaza inzandiko z'intumwa, aho tubonamo ba Petero, ba Yohana, ba Yakobo. Ubwo ni ubundi butumwa. Hanyuma tukabona igitabo cy'ibyahishuwe. Ni ibyiciro bitandatu bijyanye n'uko umuntu nawe yaremwe ku munsi wa gatandatu, bigamije guhindura ubuzima bw'umuntu umwe rukumbi. Ntabwo ari uguhindura itsinda ry'abantu, wowe ubwawe ku giti cyawe. Buzaguhindura gute rero? Buzaguhindura ari uko wemeye kwigishwa, ukamenya ukuri, hanyuma ukabona kubona ubugingo, ukaba umwe n'Imana, ukiyunga n'Imana. Uwo murimo rero wo kwigisha waje gutangizwa na Yesu Kristo hano kuri iyi si, awusigira intumwa. Nyuma y'intumwa haza Pawulo, nyuma ya Pawulo uyu munsi nitwe tuwufite. Utitaye ku idini, ku itorero, aho uteranira, aho uri, urasabwa kubanza kwigishwa. Umaze kwigishwa, uzagende ujye aho ushaka hose, uzateranira aho ushaka hose. Icyo gihe ni wowe uzaba ufite guhitamo, kubera ko uzaba ufite ukuri kw'Imana, ufite ubwenge n'ibitekerezo by'Imana, nk'uko nabibabwiye mu kiganiro cyatambutse ubushize. Uyu munsi rero tugiye kuganira. Ndashaka kugira ngo mbereke yuko ubwenge bw'Imana butandukanye n'ubwenge bw'abantu. Ndashaka kugira ngo dutangire twige amasomo nita sukuru, cyangwa se amasomo y'inyongera. Abavuga igiswahili nibo bayita ngo ni somo la kuchuchumia. Somo la kuchuchumia. Abazankurikira nibo bazafata icyemezo noneho cyo kugira ngo tubashe kwiga. Nimbona abantu bagera ku 10, tuzahana gahunda uko tuzajya twiga noneho amasomo duhereye ku isomo rya mbere. Ndahamya ntashidikanya ko muzasanga Bibiliya nta sano ifitanye n'inzandiko z'abantu. Muzasanga Bibiliya nta sano ifitanye n'umuntu wayitirirwa uwo ari we wese ngo yaranditse. Uzasanga Bibiliya irimo ubwenge n'ibitekerezo by'Imana. Uzasanga Bibiliya ari ubutumwa bwakugenewe wowe muntu umwe, kugira ngo ubashe kwiyunga n'Imana. Reka mbahe urugero rumwe rworoheje kugira ngo mubashe kunyumva. Iyo dusomye igitabo cy'Itangiriro, igice cya mbere, duhere ku murongo wa mbere kugeza ku wa 31, n'igice cya kabiri uhereye ku murongo wa mbere kugera ku wa 3. Ibi bintu ngiye kuvuga biraza kugutungura. Abandi benshi ntabwo bari bubyemere, ariko biriya bintu byanditse hariya Itangira igice cya mbere, umurongo wa mbere kugeza ku wa 31, ugakomeza igice cya kabiri umurongo wa mbere kugera ku wa 3, ibyo bintu ntabwo byigeze bibaho. Kugeza n'uyu munsi wowe unteze amatwi, ntabwo birakubaho, nta nubwo birabaho. Nongere mbisubiremo, Itangirira igice cya mbere umurongo wa mbere kugeza ku wa 31, n'igice cya kabiri umurongo wa mbere kugera ku wa 3, ibyo bintu ntabwo birabaho.
bizabaho rero niwemera kwigishwa. Niwemera kwigishwa nibwo tuzatangira ku munsi wa mbere. Uyu munsi rero umenye yuko nusoma ibyo bintu ugasanga umuntu aravuga ngo reka twaremwe n'Imana, ngo twaremwe mu ishusho y'Imana, uribeshya niba ubivuga ubisomye muri Bibiliya. Ibyo bintu ntabwo birabaho. Niba nawe ubyigisha gutyo uri kubeshya abantu. Ibyo bintu ntabwo biragira bite, ntibirabaho. Reka mbahe urugero rworoshye nawe uzambera umuhamya yuko ibyo mvuga ari ukuri. Dusome igice cya mbere cy'Itangiriro, umurongo wa mbere kugeza umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Baravuga ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Isi yari itagira ishusho, yariho ubusabusa, umwijima wari hejuru y'umuhengeri, maze umwuka w'Imana yagendagendaga hejuru y'amazi. Niba Imana koko yaratangiye kurema ku munsi wa mbere, aya mazi yaremwe ku munsi wa kangahe? Ese umwuka w'Imana wo waremwe ku munsi wa kangahe? Nushaka ukomeze no hasi ugere ku munsi wa gatanu, ugeze ku murongo wa gatanu, wa gatatu uravuga ngo Imana iravuga iti habeho umucyo, umucyo ubaho. Imana ibona umucyo ko ari mwiza, Imana itandukanya umucyo n'umwijima. Imana yita umucyo amanywa, umwijima wita ijoro, buragoroba buracya. Uwo ni umunsi wa mbere. Umunsi wa kabiri Imana iravuga iti habeho isanzure hagati y'amazi, rigabanya amazi n'andi mazi. Imana irema iryo sanzure, igabanya amazi yo munsi y'isanzure n'ayo hejuru yaryo, biba bityo. Imana yita iryo sanzure ijuru, buragoroba buracya. Uwo ni umunsi wa kabiri. Reka ndekeraho nawe uyatekerezaho ayo magambo, urasanga ibyo bintu bidashoboka. Abantu rero niho bahita bahera bagatangira ngo urumva ngo Imana ifite ubushobozi bwayo, ngo mu bumana bwayo. Imana yakwandikira ibintu utabasha kumva cyangwa gusobanukirwa, ikaba iri kurwana n'iki? Niyo mpamvu iyo dusomye Timoteyo wa kabiri igice cya 3:16 atubwira ngo ibyanditswe byera byose byahumetse n'Imana, bifite umumaro wo kwigisha umuntu, kumwemeza ibyaha bye, kumutunganya no kumuhanira gukiranuka. None ibintu byaba byarakwandikiwe ngo bikuremo inyigisho bikaba biri aho bidasobanutse. Ngaho ikibazo cya mbere muzansubize nshuti bavandimwe, amazi yaremwe ku munsi wa kangahe? Icya kabiri, umwuka w'Imana waremwe ku munsi wa kangahe? Icya gatatu, amazi yo munsi y'isanzure n'ayo hejuru y'isanzure atandukanye ati? Kamazi yose tubona ari amazi, ushobora kunyereka yo hejuru y'isanzure n'ayo munsi y'isanzure kandi ko Imana yabitandukanyije? Ikibazo cya kane, Imana iravuga ngo habeho isanzure hagati y'amazi. Bimaze kubaho Imana iryita ijuru. Ko hejuru batuvuga ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi, iri juru ryo hagati y'amazi ryo ni irya kangahe? Ikibazo cya gatanu, ku munsi wa mbere Imana yaremye umucyo. Imana iravuga ngo habeho umucyo ubaho. Nusoma neza ku munsi wa kane uzasanga ku munsi wa kane aribwo Imana yaremye ibimurika, harimo izuba, ukwezi n'inyenyeri. Uyu mucyo Imana yaremye ku munsi wa mbere uba hehe? Ko twebwe umucyo tubona ari uturuka ku zuba, ukwezi n'inyenyeri. Ni ibibazo bitanu ndifuza ko buri muntu wese yazamfasha akabinsubiza, cyangwa se twemere kwigishwa dusobanukirwe ibyo tutazi, tuve mu bwigomeke turimo buterwa no kutamenya Imana no kutamenya icyo dukeneye ku Mana. Niyo mpamvu iyo dusomye mu gitabo cya Yeremiya mu gice cya 2 ku murongo wa 13, Imana y'ubwayo ibinyujije ku muhanuzi wa Yeremiya iravuga iti ubwoko bwanjye bwaranyimuye
bwakoze ibyaha bibiri. Nuko bibiliye Imana banifukurira amariba ariko adashobora gufata amazi. Mu kuvuga ngo rero aho uri nshuti muvandimwe, wabyemera utabyemera, wanyumva ukica amatwi, wangaya ngo uyu nawe aradutse, ntago nadutse. Ibyo ndi kukubwira ni bisanzwe biriho, ahubwo nuko utari ubizi. Ndabasabye rero mugerageze gufata icyemezo vuba byihuse kugira ngo mubashe kwigishwa, tubashe kugira ubwenge n'ibitekerezo by'Imana n'ijwi ryayo, niko guhinduka tukaba abantu b'Imana. Naho bitabaye ibyo turi gukorera ubusa, tuzisanga mu mibabaro, tuzisanga mu burwayi butandukanye, tuzisanga mu ngorane zitandukanye, kandi twari twarabonewe umuti n'urukingo bitangirwa ubuntu. Murakoze rero, nagira ngo mbereke niba twifashishije igitabo cya Bibiliya atari umukino, ahubwo ko gihishemo ubwenge umuntu wese yari akwiye kugira. Uyu munsi tugiye kwiga isomo ryitwa umusaraba. Isomo ryitwa umusaraba. Muri Bibiliya hari ukuntu abantu dusoma ibintu tugahita twebwe tubishyira mu bwenge bwacu, tugahita tubiha igisubizo, cyangwa se tugashyira mu bikorwa nk'uko tubyumva, ariko sibyo. Iyo abantu bashushanya umusaraba, bakora igiti cyangwa se umurongo uhagaze, bagashyiraho n'utambitse, ibyo bigahita byitwa umusaraba. Twagira gutya ngo ubu twakoze umusaraba. Nzi yuko buri muntu wese ari kabizi, maze byajya kuba igitangaza bati nguwo umusaraba umwami wacu Yesu Kristo yatubambiweho. Abantu buriya duteye agahinda kubera ubujiji dufite. Niyo mpamvu iyo dusomye mu gitabo cy'abapfapfa aribo Bagalatiya mu gice cyaho cya 3, Pawulo arabaza ati ninde waberetse Yesu abambwe ku musaraba. Shatse kuvuga ko Yesu atigeze ajya ku musaraba. Yesu nawe arangije abwira abantu ati utikorera umusaraba we nga nkurikire ntakwiriye kuba uwanjye. None se ubwo umusaraba ni uwuhe? Ni uwo Yesu yabambwaho cyangwa ni uwo wowe wikoreye? Kugira ngo ushushanye umusaraba ukora impande enye. Reka mfate 1, 2, 3, 4. Tugire gutya. 1, 2, 3, 4. Nidushushanya kuva kuri 1 kuza kuri 3, tugashushanya no kuri 2 kugera kuri 4, turaba dukoze umusaraba. Uri hari umuntu uri kuvuga ngo uyu nawe gusenga gushushanya ngo nibyo bintu ari kutwigisha. Ndagira ngo muze kubasha kunsobanukirwa. Nabigishije yuko nigeze no kubivugaho keretse utabyibuka, twavuze yuko 1 ni Imana, kuko Imana ni imwe nk'uko Bibiliya ibivuga. 2 twavuze ko ari ubwenge n'ibitekerezo. 3 twavuze ko ari ubutatu butagatifu. Hanyuma 4 twavuze yuko iyi ari amavanjiri 4 ya Yesu Kristo, ariyo yazanywe na Yesu hano ku isi.
ari nayo yamwitirirwa ko ari we Yesu Kristo. Ubwo niba wankurikiye, hejuru kuri rimwe dufite Imana, kabiri dufite ubwenge n'ibitekerezo aribwo biba mu muntu, gatatu dufite ubutatu butagatifu, kane dufite amavanjiri ane ya Yesu Kristo nk'uko nabivuze, ariyo Matayo, Mariko, Luka na Yohana. Ayo mavanjiri ni nayo amwitirirwa kuko niyo avuga ku bikorwa bya Yesu Kristo hano ku isi. Noneho nushushanya ugakura umurongo uva ku Mana uza ku butatu butagatifu, uva ku Mana uza ku butatu butagatifu, urahita ubona umurongo umanutse. Umurongo umanutse, uwo murongo urerekana yuko Imana iri mu ijuru, hano ku isi hazaba ubutatu butagatifu. Aribwo twabonye ko ubutatu butagatifu hano ku isi bugaragazwa n'amazi n'amaraso n'umwuka. Niwo murongo umanutse. Iyo niyo nzira Imana yashatse kunyuramo kugira ngo ize hano ku isi. Imana yari iri mu ijuru, yigabanyijemo ubutatu butagatifu kugira ngo ibashe kuza hano ku isi. Hano ku isi rero nawe umuntu umwe ufite ubwenge n'ibitekerezo. Ubwo bwenge n'ibitekerezo byagombaga kwiyongeraho ijwi ry'Imana. Noneho ukagira ubwenge n'ibitekerezo n'ijwi ry'Imana. Ariho kuri kabiri. Ubwenge n'ibitekerezo by'Imana twakabaye tubibona bishingiye kuri Yesu Kristo, ku butumwa bwiza bwazanywe na Yesu Kristo. Ngo rero niho duhuza umurongo ubwenge n'ibitekerezo, nidukora umurongo utambitse biraza ku mavanjiri ya Yesu Kristo. Ari naho hashingiye n'amadini n'amatorero. Nukuvuga ngo rero umuntu ufite ubwenge n'ibitekerezo by'Imana kabaye abikura ku mavanjiri ya Yesu Kristo cyangwa ku nyigisho Yesu Kristo yatanze n'ibikorwa yakoze hano ku isi. Tukaba tubonye wa musaraba nk'uko abantu bawita. Ariko nidusoma mu gitabo cy'Abakorinto ba mbere, igice cya mbere ku murongo wa 18, baratubwira ngo ijambo umusaraba kubarimbuka ni ubupfu, ariko kuri twebwe ni imbaraga n'ububasha bw'Imana. Ngibyo ibyo bavugaga. Za mbaraga n'ububasha bw'Imana, nuko Imana yifuza kuza hano kuri iyi si, ubutatu butagatifu bukaza hano kuri iyi si, hanyuma umuntu ku isi akaba afite ubwenge n'ibitekerezo by'Imana akomora ku butumwa bwiza bwazanywe na Yesu Kristo, cyangwa ari we Yesu Kristo ubwe. Nguko rero aho umusaraba ukomoka. Icyitwa umusaraba rero ni iki? Icyitwa umusaraba ntabwo ari za nzira ebyiri ziri guhura, izana Imana hano ku isi n'uburyo Imana yinjira mu muntu. Niyo mpamvu uzasanga abavandimwe bacu mu itorero ryari twese twavukiyemo barakubwira ngo ku izina ry'Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera, amen. Ubwo ngakoze umusaraba. Yagize agafata ishapure agashyiraho agasaraba akayagendana nayo. Yarangiza agafata igiti akakibaza agahuza n'ikindi agashyira hejuru y'inzu ngo ibaye inzu y'Imana. Ese reka nze mbabazi, nshuti bavandimwe, reka mbabazi. Iyo dufashe umusaraba uri ku rusengero, aho si hamwe, tugafata umusaraba uri kumva, tugafata umusaraba uri kuri ambulance, tugafata umusaraba uri kuri farumasi, n'ahandi hose tubona imisaraba. Ngaho ntandukanyiriza iyo misaraba, hanyuma utubwire uwaducunguye n'uwuhe. Ntubona ko ari ikibazo? Kumbe iyo dusomye muri Bibiliya dusanga umusaraba waratangiwe kuvugwa kuva mu itangiriro, ariko abantu ntibawumenye. Niyo mpamvu iyo dusomye mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 2 ku murongo
wa 10 kugeza ku wa 14 baravuga ngo umugezi uturuka muri Edeni unetesha iyo ngobyi, uwo mugezi uvamo wigabanyamo ine. Umugezi waje muri Edeni, ni kuvuga ngo wari umwe uturutse ku Mana, uramanuka uza muri Edeni uhita wigabanyamo ine. Nguko uko ku isi umugezi wigabanyijemo ine, ariyo ya kane nakubwiye ngo ushushanye nurangiza uhuze iyo mirongo. Urumva ko iyo dukomeje hepfo batubwira n'amazina y'iyo migezi, hari za Pishoni, Gihoni, Idekeru na Furati. Nguko uko umusaraba wavugwaga mu Itangiriro. Birakomeza noneho byaza mu butumwa bwa Yesu, umusaraba urongera ukavugwa mu buryo udashobora kuvumbura. Muri Yohana igice cya 19 ku murongo wa 23. Yohana igice cya 19 ku murongo wa 23 na 24, umusaraba urongera ukavugwa ariko ntabwo ushobora kubimenya. Ari naho berekana inkomoko y'umusaraba hano ku isi. Yohana igice cya 19. Yohana igice cya 19 ku murongo Yohana igice cya 19 ku murongo wa 23 aravuga ngo nuko abasirikare bamaze kubamba Yesu bajyana imyambaro ye bayigabanyamo ine. Wumvise ko kwa kwigabanya bigarutse, ya kane ko yongeye kugaruka. Umusirikare wese umugabane we, ariko hasigara ikanzu ye. Iyo kanzu ntiyari ifite umubariro, ahubwo iyo kanzu yari iboshywe yose uhereye hejuru ukageza hasi. Nuko baravuga ati twe kuyitanyagura, ahubwo tuyifindire turebe uri bube nyirayo. Uwo ni we bavuze ibyo ngo ibyanditswe bisohore, ngo bagabanye imyenda yanjye kandi bafindira umwambaro wanjye. Nuko abasirikare babigenza batyo. Ngiyo inkomoko y'umusaraba abantu bariho muri iki gihe. Umusaraba abantu bariho muri iki gihe ari nawo Yesu Kristo yaje gukuraho. Ntabwo ari umusaraba w'igiti gihagaze n'igitambitse, ahubwo ni umusaraba ukomoka ku myambaro ya Yesu Kristo abasirikare bigabanyije. Ugomba gukura abantu ku musaraba rero bariho muri iki gihe, ugomba gukura abantu ku musaraba bariho muri iki gihe ni uwatwaye ikanzu. Umuntu naza agusanga avuga ngo arakwigisha ijambo ry'Imana, niba ushaka kumenya ko ari ukuri kazagukura ku musaraba ukuremereye, jya ubanza umubwire uti nyereka ikanzu ya Yesu. Niyo mpamvu uzasanga bamwe rimwe na rimwe twirinda kuvuga amazina y'abantu, ugasanga bahora mu makanzu kandi ari abagabo, ko twari tuzi ko mu muco wacu ikanzu yambarwa n'umugore. Nawe ubaye umugore, ariko nibyo, ubaye umugore nibwo wabasha kumenya ukuri, kuko wakwicara hamwe ukumvira umugabo wawe kugeza igihe azakugira umugabo. Ibyo mvuze ntabwo byumvise, ariko niko bimeze. Unyumva aranyumva. Niyo mpamvu uzasanga abantu mu materaniro yabo bambara amakanzu kandi ari abagabo. Nutwo ngutwo bagiye bakuraho, kari ikanzu ya Yesu bajyanye. Ariko ikanzu ifite ikisobanuye. Niyo mpamvu Yakobo yakunze Yosefu amudodeshereza ikanzu y'amaboko maremare ifite n'amabara menshi. Iyo wakunzwe n'Imana ugomba kwambara ikanzu y'amaboko maremare ifite n'amabara menshi. Ni wowe rero
ugomba kujya gukura abantu ku musaraba. Umusaraba abantu bariho rero ushingiye kuki? Umusaraba ntabwo ari iki giti gihagaze cyangwa uyu murongo uhagaze uko wawushushanyije, ahubwo umusaraba abantu bariho ni uyu nguyu utambitse. Ndaguha nk'urugero kugira ngo ubyumve. Dufashe umuhanda uturuka i Kigali ujya i Gatuna, hanyuma ugashyira bariyeri i Shyorongi, icyo gihe ushyizeho umusaraba. Nshatse kuvuga ko umusaraba ni bariyeri ifungira abantu kugira ngo hano ku isi irafunga iki? Kugira ngo Imana itamanuka ngize hano ku isi abantu bagira ubutatu butagatifu muri bo. Ikibitera rero nuko habayeho uburyo n'inyigisho zifunga ubwenge n'ibitekerezo by'abantu, bityo ntibabashe gusobanukirwa amavanjiri ya Yesu Kristo. Igihe cyose wabashe kumenya amavanjiri ya Yesu Kristo cyangwa ukamenya Yesu Kristo mu bwenge no mu bitekerezo byawe, wa musaraba uzakurwaho. Nguko uko Yesu yaje kuducungura hano kuri iyi si. Nguko uko Yesu yaje kuducungura kuri iyi si. Nguko kukumenera amaraso. Uyu muntu wemera kuza gufungura ubwenge n'ibitekerezo byawe, hakakwinjizamo ubwenge n'ibitekerezo by'Imana binyuze mu mavanjiri cyangwa mu butumwa bwiza bwazanywe na Yesu Kristo hano ku isi. Uwo muntu niwe ufite ikanzu ya Yesu. Uwo muntu niwe ufite imirimo n'ibikorwa bigomba kugukorerwaho kugira ngo ubashe kwakira ubutatu butagatifu muri wowe. Nta yindi nzira rero binyuramo. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo mugende mugire abantu bo mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina ry'Imana Data, uwo ni umubatizo wa mbere, Umwana wa kabiri n'Umwuka Wera. Ngubwo bwa butatu butagatifu nubamara kubatizwa iyo mibatizo itatu, Imana Data ikakwinjiramo aribwo bwa bwenge nababwiye, Umwana akakwinjiramo ari ryo jwi, n'Umwuka Wera aribwo gukora cyangwa imbaraga zo gukora kw'Imana mu muntu. Icyo gihe ni bwa butatu butagatifu buba bwinjiye muri wowe. Icyo gihe niko gucungurwa, niko gufungura ubwenge n'ibitekerezo byawe binyuze mu butumwa bwiza bwazanywe na Yesu Kristo hano kuri iyi si. Turasaba rero ko abantu bamenya umusaraba bakawuvaho, hanyuma kugira ngo nta handi umusaraba ushingiye ni mu bwenge no mu bitekerezo byawe byafunzwe. Ushobora kumbaza uti byafunzwe bite? Shuti muvandimwe, nturi kubaza ubusa cyangwa nturi kwiyoberanya. Tekereza nawe, umuntu aragufata akagushyira mu mazi, yarangiza akabanga arakubatije ngo ubaye umukristo w'itorero runaka. Ese ayo mazi agushyizemo atandukanye ate nayo woga buri munsi? Uti ni amazi y'umugisha arasengeye. None se bya byaha wakoraga nihashira umwaka umwe cyangwa ibiri ukongera ukaba ukibikora, ubwo urumva uzaba warabohowe? Ikindi gikomeye cyane, iyo abantu benshi hano ku isi babatijwe babahereza izina rya kabiri, izina rya kabiri, wanshakira muri Bibiliya icyo kintu aho gikomoka? Uko guhereza umuntu izina rya kabiri babikomora he? Ugasanga ryende warisanganywe ngo ryabaye iripagani, irya kabiri ngo niryo ryiri Kristo, ngo nawe ubaye umukristo. Kristo ni ubwiru bw'Imana mu muntu. Ubwo bwiru wakiriye muri wowe ni ubuhe bwatumye uhindurirwa izina? Nibyo koko umuntu agomba guhindurirwa izina, ariko si ubundi izina ni iki? Ikigomba guhinduka ni iki? Ni izina. Kuki ukomeza kwitwa bibiri wakabaye witwa iryo rimwe irindi kuko ryahindutse? Cyo si ikimenyetso kikwereka yuko bagufunze mu ubwenge no mu bitekerezo. Cya kabiri, amaturo hano ku isi, amadini n'amatorero yose bakabana amafaranga, kandi biritubwira yuko ituro ari ryo Uwiteka Imana yacu. Ari amafaranga agera ku Mana, waretse bakakubwira irindi turo ry'ukuri ufite muri wowe. Niyo mpamvu Luka mu gice cya 11 uhera ku murongo wa 39 barakubwira ngo mwoza inyuma y'igikombe ariko muganga koza n'imbere. Mutanga kimwe mu 10 n'amaturo by'isogi na nyiragasogereza, ariko mukanga kugira gute? Gutanga iby'imbere.
ese yaremye imbere si nawe yaremye n'inyuma. Nimutange iby'imbere nibwo byose bizabatunganira, ariko n'ibyo bindi ntimubireke. Umuntu raza akakuha agakeregeshwa akakwima ibyinshi nguko kugufunga ubwenge. Abantu bose hano kuri isi bazi yuko inzu yubatswe n'amaboko y'abantu, nkuko tubona za kiliziya, za katedrali, amasengero atandukanye ari inzu z'Imana. None se ko Imana ari umwuka yaba mu nzu zubatswe n'abantu? Nguko uko abantu bafunzwe ubwenge. Hakwiye rero ko haboneka ikintu gifungura ubwenge bw'abantu, aribwo butumwa bwiza Yesu Kristo yazanye hano kuri iyi si. Nicyo kizakuraho wa murongo utambitse, hanyuma tugasigarana umurongo umwe uhagaze uva ku Mana ukaza hehe hano ku isi. Hano ku isi tukagira ubutatu butagatifu, nta handi buzatura mu bwenge no mu bitekerezo by'Imana binyuze mu butumwa bwiza bwazanywe na Yesu Kristo hano kuri isi. Umuntu aravuga ngo twakijijwe ku bw'ubuntu. Nibyo koko twakijijwe ku bw'ubuntu. Ese ubwo buntu wewe warabwagiriye? Ubuntu buvugwa n'iki? Ubuntu buvugwa ni iyi kane. Wemeye yuko bagufungura ubwenge n'ibitekerezo byawe ukinjizamo kane, aribwo butumwa bwiza bwazanywe na Yesu Kristo hano ku isi, nguko ukizwa ku bw'ubuntu. Ubwo butumwa bwiza urabuzi cyangwa urabufite? Cyangwa urasoma mu nzandiko za Pawulo urangiza wowe ukumva ngo twakijwe ku bw'ubuntu? Pawulo ari kubwira abagenzi be babandi yigishije bagakizwa ku bw'ubuntu. Ubwo buntu avuga no ubutumwa bwiza yahawe na Yesu Kristo, nkuko anabisobanura mu gitabo cy'Abagalatiya mu gice cyaho cya mbere ku murongo wa 11. Ubuntu nibwo bugiye guca ibintu muri iki gihe. Ubuntu bugiye guca ibintu. Abagalatiya mu gice cyaho cya mbere ku murongo wa 11 arabisobanura Pawulo ahamya ko ubutumwa yahawe atari ubw'abantu. Ubwo butumwa bw'Pawulo yahawe n'ubuhe? Urabuzi? Bene data, ndabamenyesha yuko ubutumwa bwiza navuze atari ubw'abantu, kuko nanjye ntabuhawe n'umuntu, kandi sinabwigishijwe n'umuntu, ahubwo ni Yesu Kristo wabumpishuriye. Nuko ngo rero umuntu ugomba kukwigisha, wandi uza gufungura ubwenge n'ibitekerezo byawe akoreshejwe ubutumwa bwiza cyangwa amavanjiri yazanywe na Yesu Kristo, ni Yesu Kristo we umutuma. Ni Yesu Kristo kuko aza yambaye ikanzu ya Yesu Kristo, ariko wowe ukamureba ari nkanjye, wowe ukicara hariya ati ni Pasiteri Albert gusa. Ikanzu nambaye urayizi? Ngaho umusaraba ukomoka, ngaho ahishe ubwenge bw'Imana n'imbaraga z'Imana twifuza ko abantu bamenya, hanyuma bakava ku musaraba. Ndaguhamiriza ntashidikanya nshuti muvandimwe, ibibazo byose ufite hano kuri iyi si birarangira. Jewe nijye ubikubwira, nyegera tuvugane, duhane gahunda, uyisohoze. Ejo cyangwa ejo wundi nawe uzambera gihamye yuko ibyo mvuga ari ukuri. Ndabasabye rero, ikigiye kwica abantu n'ubujiji, ni ukudashaka kwigishwa no gushaka kumva amagambo y'abantu gusa atagira aho ashingiye, atarimo imbaraga n'ubushobozi bw'Imana. Nguko rero ubwenge bw'Imana aho bushingiye, ikintu cya mbere tugomba gukurirwaho n'iki? Ni umusaraba, nk'uko Yesu yaje kuwukuraho. Uyu munsi kugira ngo tuve kuri uwo musaraba ni ugukurikira ubutumwa bwiza bwazanywe na Yesu Kristo, ariyo mavanjiri, bushingiye ku mavanjiri ane ariyo ahamya Yesu Kristo ari we waje ari uwa kane wabashije gusohoza umurimo wo gucungura. Ushobora kumbaza ati se ko dusoma Bibiliya ubwo butumwa bwiza ntitubufite? Reka da, ubutumwa bwiza ntaho bwanditse. Niyo mpamvu iyo dusomye mu gitabo cy'Abakorinto ba mbere mu gice cyaho cya 2 uhereye ku murongo wa 6. Abakorinto ba mbere igice cyaho cya 2 uhereye ku murongo wa 6.
barakubwira ngo icyakora ubwenge tubuvuga mu batunganyijwe rwose, ariko ubwo bwenge si ubw'iki gihe cyangwa ubw'abatware b'iki gihe bashiraho, ahubwo tuvuga ubwenge bw'ubwiru bw'Imana. Ahubwo tuvuga ubwenge bw'ubwiru bw'Imana, aribwo bwenge bwahishwe. Imana yaringanirije ibihe byose bitarabaho ngo buduheshe icyubahiro. Mu batware b'iki gihe ntawabumenye, kuko iyo babumenya ntibaba barabambye umwami w'icyubahiro, ariko nk'uko byanditswe ngo ibyo ijisho ritigeze kureba n'ibyo ugutwi kutigeze kumva, ibitigeze kwinjira mu mutima w'umuntu, ibyo byose Imana yabyiteguriye abayikunda. Ariko Imana yabiduhishurishije umwuka wayo, kuko umwuka arondora byose ndetse n'amayoberane y'Imana. Mbese ninde mu bantu wamenye by'undi atekereza keretse umwuka wa wundi umurimo? N'iby'Imana niko biri, ntawabimenya keretse umwuka wayo. Kubera ngo iby'Imana ntabwo ari ibi byanditse. Ibi byanditse nakubwiye ko bigabanyijemo ibice bingahe? 6, bigamije kugenda bikwereka inzira n'uburyo ugomba kwitwara imbere ya wa muntu ufite umwuka w'Imana, ugamije kuza kugira ngo umenye iby'Imana. Noneho iby'Imana birahishwe, uwo muntu rero aza kubiguhishurira. Ni nayo mpamvu twababwiye ngo ibyahishuwe, tugamije kugira ngo mumenye ibyahishuwe, muhishurirwe. Ikintu cyose ubona hano kuri iyi si hari ikindi kintu kigihishemo. Icyo gihishe mu byo ubona, mu byo usoma, nicyo twifuza kuguhishurira, kugira ngo nawe uhinduke ube umuntu muzima, uve ku musaraba. Umusaraba abantu bariho rero nababwiye yuko ari bariyeri yafunze ubwenge n'ibitekerezo byabo, igakurwaho n'ubutumwa bwiza bwazanywe na Yesu Kristo hano kuri iyi si. Turabasabye rero, nkomeza kubakangurira ko abazangaragariza ko bifuza kwiga bakagira ubwenge n'ibitekerezo by'Imana, tuzabafungurira cyangwa tuzabahishurira amavanjiri ya Yesu Kristo agamije gufungura ubwenge n'ibitekerezo, abantu bagatura umusaraba bari bikoreye. Ndabasabye rero, ni Pasiteri Albert, nimero ni 078 550 66931. Numpamagara tuzahana gahunda. Iyo nimero iba no kuri WhatsApp. Nkaba nifuza yuko twahura, twakegerana, tugahana gahunda, tukagufasha gufungura ubwenge n'ibitekerezo byawe binyuze mu butumwa bwiza Yesu Kristo yazanye kuri iyi si, ukava ku musaraba, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.